rwego rw'ubugenzacyaha RIB rwavuze ko rwafunze umugabo ukekaho kwica abantu batazwi umubare akabashyingura mu nzu yakodeshaga. RIB ivuga ko uwo mugabo witwa Kazungu Denis akekwaho kwica abantu akabashyingura mu nzu yakodeshaga iherereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe akagari ka Busanza. Uyu mugabo afungiye kuri sitasiyo ya Kicukiro. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsieri avuga ko hakiri gukorwa iperereza kugira ngo hamenyekane umubare w'abantu uriya mugabo yishe n'imyirondoro yabo. Nuko uyu mugabo ngo azakorerwa dosiye ikagezwa mu bushinjacyaha. RIB ivuga ko ishimira abaturarwanda ku bufatanye bagaragaza mu gutanga amakuru kugira ngo abakekwaho ibyaha bashyikirizwe ubutabera n'abafite umugambi wo kubikora kugira ngo uburizwemo. Uyu mugabo ahamwe n'ibyaha akekwaho byo kwica ngo yahabwa igihano cya burundu cyangwa se yakatirwa burundu. Umuyobozi w'umudugudu wa Gishikiri cyangwa se Gishikiri aho uriya musore yari acumbitse nuko yavuze ko bamaze kubona imirambo igera ku icumi ndetse hari abavuga ko yabaye 12 yiganjemo abakobwa. Uriya musore bikekwa ko yishe. Yatubwiye kandi ko umuhungu yari umuhungu ugaragara ndetse yagendanaga n'abakobwa beza gusa. Uti rero biteye gute? Ni inkuru yagiye ica ibintu hirya no hino ivugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'inzego nkuru z'igihugu cyane cyane urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwabyinjiyemo kugira ngo rurebe icyo rwabikoraho kugira ngo ndetse ibi bintu bikomeje kugaragara by'ubwicanyi bitazagira ikibazo ku baturarwanda. Ndetse umuvugizi w'ubugenzacyaha akaba ashimira abanyarwanda rwose abaturarwanda ku makuru bakunda gutanga kugira ngo uwakoze ibyaha afatwe hakiri kare ashyikirizwe ubutabera. Ikindi kandi twavuga ni uko uyu mugabo ni umusirio kira cyangwa se si ubwa mbere habonetse umuntu wica abantu b'igice runaka cyangwa se ibara runaka igitsina runaka ndavuga ubwo ngubwo abasiriyokira yica abantu agamije kwishimisha cyangwa se ibindi ku mpamvu ze bwite. So ibindi kuri iyi nkuru rero uko biragenda biza turagenda tubibabwira uko baragenda babidutangariza cyangwa se biragenda bishyirwa hanze. Ni inkuru ndetse ushobora gusanga ku bitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye byandika ku mbuga nkoranyambaga ahantu hose yaciye ibintu. Ntabwo byari bisanzwe ko mu gihugu cyacu cya Repubulika y'u Rwanda habonekamo umuntu wica abantu bangana gutya ndetse nta mpamvu ifatika abiciye ndetse agakora igikorwa cy'indengakamere cyo kubica yarangiza akabashyingura iwe mu rugo. Ni ibintu byababaje benshi, ni ibintu byababaje benshi. Ndetse nk'uko twagiye tubibona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga muri komenti zigiye zitandukanye, hari abagiye bagaragaza ko uyu musore bamuzi mu mashuri aho yize za primeri za segonderi, ko yari umwana witonda, umwana witwara neza, umwana w'umuhanga utsinda mu ishuri. Akibazwa ngo nyuma y'ibyo rero niki cyaba kibyishe inyuma cyatuma yica umuntu urenze umwe, babiri, batatu. Ariko byavuzwe ko cyangwa se byakunze kugaragara ko aba bantu bakunze gukora ibi bintu bakica abantu batandukanye nka gutya bafite ikintu bahuriyeho, cyane ko nk'uyu nguyu Denis yicaga abantu b'abakobwa ndetse batubwiye ko yagendanaga n'abakobwa beza. Bikunze kubaho ko rero abantu bica bishimisha cyangwa se abo tuzi mu ndimi z'amahanga nka serial killer ari ubwo buryo babikoramo, ikica abantu runaka agamije kwishimisha cyangwa se nta kindi agendeyeho usibye icyo ngicyo baba bahuriyeho gusa. Nagira ngo mbabwire ni amakuru yacu yo nakagaruka.